amajyepfo iburasirazuba n'iburengera bwaryo mwese katubwe ngo mugumye mugire ibihe byiza. Iyi ni Sango Star TV inyenyeri imurikira rubanda. Uhereye hose turakubwira ngo bana natwe kandi uvugane natwe kandi tujyane muri gahunda zose kuri televiziyo, aho waba tureba kuri Canal Plus birumvikana, waba tureba kuri Star Time, kuri Fruit Air, dekodera wa Fruit Air yose, ubasha kutureba ukadukurikira ndetse tukungurana ibitekerezo mu buryo bugiye butandukanye. Turaza kandi kugenda tubana ari nako tugenda dufata n'udupoza dushyiramo indirimbo zigiye zitandukanye, ariko kandi tunaganira n'umutumirwa wacu w'uyu munsi. Kuri uyu munsi ntabwo natumiye korali, nukuvuga musanzwe mubimenyereye, muzi ko njya igihe nkatumira abantu bagiye batandukanye bafite ubuhamya butandukanye, hanyuma ubwo buhamya tukabwifashisha nyine birumvikana tugerageza kungurana ibitekerezo tunareba ngo mbese niki twakuramo niki twakwigira ku bandi mu buryo bugiye butandukanye. Twari dutumira abantu batandukanye, twari dutumira Hosiana Witonze muramuzi ndetse muranamushyigikira abasha kujya kwivuza, twatumiye Regiska Mugisha muramuzi, umugabo wabuze abana 2 n'umugore cyarimwe. Uyu munsi nabwo dufite undi mutumirwa, umukobwa mwiza, umukobwa uzi ubwenge, mukora mwiza uzi kuganira, bamwita OLGA AKINGENEYE. Amaze kujya muri studio. OLGA karibu tuguha ikaze muri studio za Sango Star TV, uze utubwire uko umerewe. Nguyu OLGA turi kumwe, amaze kuhagera. OLGA umeze ute? Bize neza. Byahatari. Yego. Waramutse ute? Igitondo cyari kimeze gute? Naramutse neza, igitondo cyari kimeze neza cyane. Yego. Mu rugo wasize bameze bate? Bose bameze neza, turashima Imana. Murashima Imana. Aha. Uyu ni OLGA AKINGENEYE turi kumwe, niwe tugiye kuganira nk'abagiye badukurikira ku mbaho nyambaga zacu zigiye zitandukanye. Mwagiye mumubona, mwagiye mumenya byinshi, tuzaganira nawe birumvikana. Uyu munsi turamufite, tugiye kuganira nawe kandi nawe aho uherereye hose uraza kugira umwanya wo kumuhamagara kuri telefone cyangwa se mwandikire tunakuzi ubashe kuba wagira icyo umubaza mu buryo bugiye butandukanye, ube wamuvugisha, ube wagira n'ikibazo umubaza mu buryo bugiye butandukanye, unamenye n'icyo akora, unamenye ngo OLGA ni muntu ki. OLGA tugiye gutangira tureba imuvukire. OLGA yavukiye hehe, yavutse kuri inde, mu wuhe mwaka? Tuzamuke noneho tubanze tumenye ibyo ngibyo, bandu tubwire ubundi OLGA ni mwene nde, yavuka hagana he? Murakoze. Ubundi nkuko nabivuze, amazina yanjye nitwa AKINGENEYE OLGA. Nkaba ndi mwene Kagimba na Vincent na Kangabereho Nira. Nkaba naravukiye mu karere ka Gasabo, umurenge wa Bumbogo, akagari ka Kinyaga. Ubwo sinzabara n'abahazi, ariko ayo niho navukiye, ni naho nuye. Nibyo ngibyo. OLGA aravutse, avuka ari umwana nk'abandi. Byagenze bite wenda mu myaka 2 cyangwa 3 umaze kuvuka? Ubundi navutse nk'abandi, kw'abandi bana bavuka, ahubwo umwaka wa mbere ari umwana, umwaka wa kabiri, umwaka wa gatatu yaza kugira impanuka, aribyo ubona gutya meze mu maso. Imyaka 3 nyine nibwo naje guhura n'impanuka, ndashya mu maso, nitwa n'ibiryo nabwiye mu bishyimbo biri ku ziko. Noneho ubwo ndumva ari bwo buto bwanjye, kuko ubundi bwo urumva ubuzima bwahise buhinduka. OLGA ku myaka 3 arashyaguye mu bishyimbo. Ngira ngo umuntu wese udukurikiye nta mwana n'umwe ushobora gukora atarigeze agira impanuka yo gushya, yokejwe n'ibishyimbo, swati sombe cyangwa se akoze mu muriro. Buri muntu wese ku mubiri bafite inkovu y'akantu gashobora kuba karamubayeho akiri muto. OLGA uburahiye, ubuzima bwo burahindutse. Bigenda bitewe ubwo none tugiye kwinjira mu buzima bwa OLGA amaze gushya. Werekeje he, wamaze igihe he, kwa muganga hagana he? Urumva namaze gushya, tujya mu bitaro, bahise banjyana kwa muganga, mba CHK, nivurije CHK, marayo imyaka itari mike, ngo nahavuye nsa nkaho ngiye gutangira ishuri mu wa mbere. Urumva ko nta hantu nyine nabaye nkaho nkuriye mu buto bwanjye. Wambaze igihe kingana iki? Namaze imyaka 3, kuko navuye mfite imyaka 6. Uri CHK? Yego. Ubu CHK nta hashobora kuba ari nk'abaganga uvuga uti nka kanaka ndamwibuka, runaka ndamwibuka, kanaka yaramvuraga cyane. Dusangiza ubuzima bwa CHK mu myaka 3 byari bimeze bite? Ubundi kuko nari nkiri mutoya, nabyita ko nari nkiri muto w'agasazi, kuko bose nyine nabisangagamo, cyane cyane abaganga abenshi nza amasura yabo.
ariko amazina yo ntabwo nakundaga kuba nayafata cyane kuko nifatiraga nyine muganga hari abana ahubwo twabaga turwaranye nibo naba nibuka ariko sinzi niba naba bakiriho twabaga dufite ibibazo bimwe kuko sashka wasangaga hari nk'agace karimo abana bafite ubushye bukabije kurenza abandi yego rero ugasanga amazina benshi nifatiraga n'ay'abana twabaga turwaranye yego abo bana hari aho mugihura mukabonana mukaganira nta numwe ndahura nawe hari nawe numvishe ngo yarapfuye nabyumvishe gutyo ariko nyiga nko mu tronkom ni nkaye mazina uvuga uti nk'uyu mwana kanaka ndamwibuka n'uyu kanaka ndamwibuka twakundaga kuganira twakundaga gukina ni nk'abandi wowe nibuka ni Tuyisenge nawe yari yarahiye ariko yarahiye ku mutwe urumva umutwe we hano hejuru no hari harahiye baramupfutse nyine ko nge nabaga mfutse hose rero bari baramupfutse agace ko hejuru gusa ko ndibuka badusezerera igihe kitari kimwe cyane ntabwo cyari cyegeranye cyane ariko bamusezera bari bamwandikiye ko azajya yambara akagofero urumva rero birashaka ko yarabikomeje uwo ni Tuyisenge hanyuma OLGA muri icyo gihe cy'uburwayi uri kwa muganga papa na mama bari bahari mwakundaga kuganira ibiki niki bakubwiraga cyane ndakundaga kuganira na mama cyane mama niyo nyine yakundaga kumbwira ndi mwiza uzakira tuzava hano kwa muganga nyine yahoraga amereza icyo cyizere nuko umeze nk'abandi urumva niyo twahoraga n'abantu bakagiramo akabazo cyangwa tukajya nk'ahantu hari abana ukabona bose barirukanse ndavuga ati humura umeze neza nubyiteho cyane ugasanga niwe uri kurwana n'ishyaka ngo njye kwivuza ngende kwivuza tugende kubana na muganga rimwe na rimwe yabaye ati oya birambabaza kuko iyo utekereza ikintu cyane nanone gishobora gutera akabazo rero njye nkabyikuramo akambwira ati oya tugende ejo nazagira ikibazo ukavuga ati ntabwo nabigizemo uruhare ngo muvuze oya tugende urumva rero tugende niba ubona nta kibazo ufite kindi tugende muvuze ahantu hose ubona ko byakunda nta kibazo tugende ahubwo nanone akakomeza kumbwira ati kuki utinya kugenda kuki wumva utajya mu bandi bana ugomba kuzaba umuntu ukomeye ugomba kuzaba umeze gutya urumva yandwaniriraga ishyaka yaba mu buryo bw'urukundo rwa kibyeyi ndetse no mu bundi buzima busanzwe kugira ngo mbashe nanjye kuba nakumva ko nta kibazo mfite uwo ni OLGA ubuzima twabwumvishe aravuka arakuze arahiye agiye kwa muganga aravujwe imyaka 3 ayibaye muri CHK ari kumwe na mama magerageje kumwitaho mu buryo bugiye butandukanye nimero muza kuduhamagaraho ndajya kuri screen bayishyireho kugira ngo muze kuduha ibitekerezo bigiye bitandukanye muze kuduhamagara muze kohereza ubutumwa kuri WhatsApp mugire icyo mubwira OLGA ngira ngo wa mbere yanabwohereje yanditse ati yagize ati ati bonjour twategereje ikiganiro turaheba ati ndashaka kureba rwose umutumirwa OLGA ndamukunda OLGA rero bamaze kwagera turi kumwe muri kano kanya namwe kandi nimero iraje kuri screen yanyu mu kanya muraza kutuma kuri WhatsApp ndetse mutangire no kuduhamagara OLGA niwe turi kumwe no kuri technique batangira bare muri zimwe mu ndirimbo twateguye turibuze kwifasha muri kino kiganiro kugira ngo usho kuya neza nimero yo guhamagara ni 07858322 ndetse kandi iyo nimero wanohereza ubutumwa kuri WhatsApp tukabasha nyine kubusangiza OLGA turi kumwe namwe kandi muri rusange tukabugana ko kandi ngiye gukurikira no bigiye bitandukanye bivuga uri mu gifaransa badukurikira cyo kuri Canal Plus chaîne 386 aho muri hose ubutumwa bwanyu muteye ko ndibuze kugakira haba i Burundi muri Congo Kenya Uganda Malawi Mozambique Gabon Mali Centrafrique mwese aho muherereye aho basha kutureba uciye kuri murandasi uciye kuri Canal Plus mu bindi bihugu ndajya nkubwira ngo tubitari kuza kwana nawe OLGA niwe telefone OLGA hanyuma rero urarangije uvuye kwa muganga imyaka 3 irarangiye usubiye mu rugo utangiye ubuzima bw'ishuri tubwire kuva mu wa mbere kugera mu wa 3 byari bimeze bite primaire kuva ubundi mu wa mbere niho biba ari ikibazo kuko ugiye mu kigo bwa mbere iyindi myaka yo iyo musoje umwaka haza abandi bana bashyashya urumva keretse abandi baba baza mu gihembwe ariko gutangira umwaka gutangira ku kigo bwa mbere nibyo bintu bigora cyane nibyo bintu rero byangoraga cyane ugasanga nyine
ikigo ngiye bwa mbere niba ntafite umwana tuziranye cyane ngamfashe kugira ngo mvisanzuremo birabanza kunonda ariko ntabwo byatindaga cyane gusa byabaga binonze ati mana bazatinya kunyegera ngo bamvugishe nyine bazumva yuko nibashaka kumbwira amagambo wenda kankomeretsa bazumva yuko kunyegera wenda cyane nabyo bishobora kuntera ikibazo wenda ndi umuntu udakunda kuvuga urumva rero byabaga ari ibintu bikomeye kugira ngo umenyere byabaga ari ibintu bikomeye cyane ubugeze mu wa mbere rero utangira guhura n'abandi bana ibanda kugutonda kukuvugisha kukwegera biza gukunda ni rukuruzi ni rukuruzi biza gukunda abana batangira kukwegera mutangira kwigana mutangira kumenyerana byari bimeze bite rero umaze kubona batangiye kukwisanzuraho mutangiye gukina gukundana kuvugana kwegerana ubundi hatinda nyine kwegerana ariko iyo twegeranye nta kindi kiba ibindi byose birikora kuko basanga nyine ndi nkabo nta kibazo na kimwe kindi mfite nganira nabo babasha kunganiriza tugahuza ugasanga rero nta kindi kibazo kindi kiba gisigaye aho kwakwegerana nibyo bitinda ubwo primaire twari turi kuhera mu wa mbere kugera mu wa gatatu reka tugende tuve mu wa gatatu tugere noneho mu wa gatandatu aho byari bimeze gute ikigo cyari kimwe wagumye kwiga hamwe nakomeje kwiga hamwe primaire nayize ahantu hamwe gusa haragana he GC Kimironko ya mbere abarimu rero bakwigishaga mwari mubanye mute bakundaga kukubwira ngo iki je nabonaga bambwira nk'abandi bana bisanzwe nta kibazo kindi rwose twageranaga bambwiraga nk'abandi bana bisanzwe bakaganiriza niba nakoshije bakamana gukererwa ngo nahanabwaga nk'abandi ngo niba hari ibyo ntubahirije genda nahanwaga nk'abandi hanyuma rero mama muri cyagihe cyawe cya primaire uri kujya ku ishuri iyo mwaganiraga bwo noneho amagambo y'ibyiringiro yari ayahe ko ngomba kwiga nkazaba umuntu ukomeye akazabona nyine namuhesheje ishema uwo ni mama OLGA twari tugeze rero muri primaire ubwo mu kanya turaje noneho twinjire mu gice cyo noneho cyo kurangiza primaire dukomeze ariko telefone zo 85832 waho twandikira kuri WhatsApp ndetse kandi mu kanya tuzaje kubakira ku murongo wa telefone OLGA muvugishe twaze no kwinjira mu buzima bwa OLGA bwisanzuye kugeza uyu munsi wa none reka dufata agapoze gato yadusome ku mazi kuri technique papa sangwa turebe indirimbo ya mbere tugiye kwinjiramo hanyuma idufashe kuguma mu kiganiro namwe kandi amuherereye mu rugo ntekereza ko nawe ngamaze kwegereza icyayi cyangwa se akandi kantu ko gufatisha mubwire abaturanyi babegere twinjire mu kiganiro kiryoshye turi kumwe na OLGA akingeneye twe turaje mu kanya nyuma y'iyo ndirimbo Chikinege imani kwitaho uzibera mu rukundo rwe kukwitayeho Imani
turagarutse nyuma y'indirimbo ya Sendazi Goda bavuga bati Imana ikwitaho buri munsi buri manywa igora iruhande nta mpamvu nimwe yo gucika intege kuko Imana ikwitaho. Turi kumwe na Olga Akingeneye. Olga ubwo noneho tugiye gukomereza mu buzima bwa segonderi. Olga uvuye mu rugo werekeje muri segonderi aho noneho ugiye guhana n'abandi bana yake mama nta igihari mama ntabwo muri kumwe ugiye ikintu mubwira ku buzima bwawe bwa buri munsi muri segonderi byari bimeze bite ubundi wahereye mu wa mbere segonderi? Urumva nakoze 6e primaire nashakaga kujya muri interna uko wumva abantu bavuga ngo interna koko narabishakaga cyane ariko ngirengagiza ko ningerayo ntazongera kuhura na mama vuba ngiye urumva nari ko kunda umwana abashaka kujya kureba iby'abandi ariko akagira ikindi nyine tutahita utekerezaho cyane ubwo urumva nyine nagiye muri interna njya kuri Ecole Sainte Bernadette de Kamonyi. Yego. Noneho ngezeyo ubwo urumva nagombaga kubamo nsize mama kandi nakakabazo kanjye gatoya ubwo urumva rero byarantonze rimwe na rimwe ntago byanonze cyane urundi ruhande rwo byaranonze ko nanone nagiye kwakira abana bashyashya noneho nakira ko nazanataha ngo bwire bamwe inkuru yabaye uwo munsi urumva rero ruriya rugendo ntabwo rwabaga rworoshye cyane icyo nabashije gukora nashakishije kuba umwana nyine ukunda kuvugana n'abantu bose kugira ngo mbashe kubisangamo nabo banyisangamo nk'abantu tugiye kumarana igihe ubwo ni rwo rugendo rwose rwo gutangira. Wabigenjeje rero waravuga uti muri primaire natangabwira mama rero hari umwana twigana yankubise cyangwa se yambwiye nabi akakubwira ati impore cyane mu wa mbere segonderi muri tronkome ninde wabwiraga? Ubu najyanye navuga ngo ikintu najyanye na mama nibo banjyanye ku ishuri baye bishurumva n'abadirecteri n'abanimatrice n'animateri préfet des études bose préfet de discipline bose ubonaga ko bikanzeho ariko gisi nyine bakabona ko ndi umwana ukunda kuganira ubwo rero nanone ariko sinabasanga ngo mbabwire yuko nagize icyo kibazo ndetse ko ntabwo nigize muri rero nagize ikibazo gikomeye kuko abana benshi twabashije kwita twegerana turaganira nabo banyiyumvamo rwose tukajya tuganira rero iyo nashakaga kuvugisha mama naramuhamagaraga cyangwa ati mbabarira kuri visite zasure yego ubwo yaza rero ukamuha amakuru yose iminsi maze adahari yabaga agomba nawe yarabimbazaga cyane disi yarabimbazaga akambwira ati se byagenze gute bimeze bite amasomo yo bite hanyuma rero ubwo urize tronkome mu wa mbere mu wa kabiri mu wa gatatu 4e bibaye ngombwa ko nanone uhindura ikigo ukajya ahandi ugatangira ubuzima bundi bushyashya ho byagenze bite? Yaho byabaga ari rwa rugendo rwo gutangira nyine gake gakeya ukayigera busanze ukabasha kubaganiriza uko bari paka bagerageje rwose ko kwiyumvamo paka banyumvise kuko rwose iyo nagombaga kumenya yuko ishuri ryose ndizenguritse kandi nkabavugisha kuko nubwo numvaga nuje cyane cyane wa wundi noneho ubu udakunda kuvuga niwe njye nireberaga cyane ko navuga ati ashobora kuba nafite ikibazo nk'icyo mfite nubwo kitagaragara inyuma ariko imbere hari umuntu yifitiye ikibazo ese kuki udakunda kuvuga nkamucokoza nkamuderanja ku buryo ki menya nyine ukuntu ameze bose nkabazenguruka ukarangira ishuri ryose nasigaye rikunda uruga wasiba ikibazo kikavuga nanone ibyo ngibyo byaba ari ukwikina. Hanyuma uruga 4e 5e 6e ugeze 6e uratubwira ubundi mu segonderi wize iki? Nize computer science. Hanyuma rero ugeze 6e niki kidasanzwe cyakubayeho ukavuga uti iki kintu muri 6e ntabwo uzakibagirwa? Ikintu cyambabaje cyane uko mama yapfuye atabonye ko nsoje segonderi kandi ari we muntu twatangiranye urugendo wamfataga buri kimwe cyose urumva nyine ni ikintu cyabaye ndavuga ati
mana yanjye noneho bigenze gute noneho ndabigenza gute urumva ni ibintu byansabye nabyo kubitekereza wonabwiraga wanyegeraga muri byose ko agiye ndasigara nduwanjye ubwo urumva icyo kintu nicyo kintu cyambabaje kuko numvaga no mu bintu imihigo mfite ari uko ngomba kuzereka mama yuko nasoje rero birangira nyine agiye na atabibonye kandi yaburaga gahe gato mama rero ajya kugenda wagize amahirwe yo kumuganiriza cyangwa kubana nawe mbere yo kagenda oya na gusa urumva yapfuye ari kwa gatandatu kwa gatanu twari twavuganye kuri telefone nari ndi ku ishuri gusa twari twavuganye kuri telefone mwaganiriye iki kwa gatanu ubundi yakundaga kumamagara akambwira akambaza nyine ngo hari ikibazo ufite nambwira oya niba ngihari nyine nambwira ati wenda ndashonje nta mafaranga afite nk'abana bo muri interna cyangwa mfite akabazo kanaka nyine ugakemura rero icyo gihe ubundi nyine twabaga tuvugana mu minsi isanzwe nta kibazo kuko nyine nta n'umwana ukunda kugira amakenga kuko yarwaraga asima nkavuga ni rero tugomba kumuvugisha nkamubaza nuko ameze rero aza kumamagara tumaze n'iminsi nk'itatu ine tutavugana ko twakundaga kuvugana kenshi amamagaye nyine arambaza hari ikibazo ufite nta kibazo mfite uri kwiga neza nta kibazo yego uzajya wiga neza utazavuga ngo hari icyo wabuze ibyo nibyo mperuka bumva nibyo yambwiye icyo gihe nyine ntabwo umuntu amenya ngo biragenda gute ntabwo nabimenye ngo tumva twiwe dusezerana bisanzwe ndambwira ati sabayi ndagukunda birarangira samedi igikoba kiracika bati mama oruga birarangiye ubundi mukuru wanjye yaje kumbeshya ibintu banze kunkura umutima ariko nabyo ndabyumva niyo si tubayemo kuko nabo barebaga imimerere ndimo ndi kwitegura exeta urumva ntabwo bagombaga kunkanga cyane urumva rero yagize crise ntibabimbwiraho gusa baza kubimbwira nyine n'ubundi byari byarangiye nuko uva ku ishuri uraza uherekeza mama hanyuma rero wenda ukora exeta wumvishe no ugiye gukora iki kugira ngo byibuze ubashe kurangiza n'amashuri yawe kandi ugendere kuri ya mihigo mama yakubwiraga ati ubwawe ugomba kuba umukobwa w'intwaro uzaba umuntu ukomeye imigabo n'imigambi wakuye mu rugo usubira ku ishuri byari bimeze bite hariya numvaga ndi nko mu yindi si kuko n'urupapuro naramburaga rwose narutagamo amarira ariko umwihangana agakomera avuga ati rero nta wundi muntu n'ubundi wo gusigara undeberera inyuma birenze kuko n'ubundi washaka kubyereka arigendeye ariko nanone azaterwa ishema bazavuga ati mwana wa runaka ari uko nanone nageze ku cyo nashaka kugeraho urumva rero ntabwo byaciye intege cyane ahubwo narize ndavuga ati ibaze nsinzwe noneho ndahita bavuga ati nukora ko mama we yapfuye nukora n'ibi byabayeho yego byabaye ariko navuga ati man mbabarire mu ruhande rwanjye sinzatsindwa uko byamera kose sinzatsindwa kandi ntabwo nigeze ntsindwa rwose ni nk'iriya jambo uvuga uti iyo mama nza kwemenya ko azagenda ari kumubwira nari kumubwira ko mukunda aho n'undi narabimubwiraga ariko nyine ijambo ndagukunda nyine ribamo ibintu byinshi cyane gusa nyine hari inzu nashaka kuzamubakira ukayimubakira ukavuga ati rwose mama navuye umuntu ukomeye warakoze cyane rwose nahoraga nanayimubwira ko nzayimwubakira ariko ubwo nyine natekereje ko nabimubwiraga ari ubwana ntabwo nyine nari nzi iminsi uko yatse wa mungane wa uriya muhanzi iminsi icyatse nta muntu ukizi yego pe mama rugo abaragiye tugiye ngaruka mu kindi gice noneho twibaza ngo mama rugo amaze kugenda urugasubiye ku ishuri akoze examen ese diplome yaje kuyibona byaje kugenda bite turagaruka umukanya ndaje ntangire ninjire mu butumwa wagiye mwereza no ku murongo wa telefone muri kino gice no gikurikiyeho ndaza kubakira ese ndiri bikurikiyeho ni pasaba kuri technique umwanya no wawe
aha turagarutse nyuma y'ako karirimbo keza ka gisubizo Ministries bavuga bati rwose umuremyi wanjye ariho. Reka twinjire mu butumwa amaze kutugeraho. Yagize ati mudusurize kandi mbere ko tumukunda cyane ni Letitia. Ati muraho ku Isango Star mbwirira Olga uti yarasanzwe ko none numvise ubuhamya bwawe biranshimishije kubona ukuntu Imana yaguhaye kwihangana ukaba ubuzima bwarakomeje kandi bishimira yaguhanze bikomeze ibane nawe. Ni mugabo Pierre wa Kimironko. Ubutumwa bwaragenda musoma ati ni bwinshi ndagenda musoma ariko kandi murabwiriza ko nimero yo kuri scan yanyu 07883242 kandi wanaduhamagara kuri iyo nimero kwasha nyine kuganira natwe mu buryo bugiye butandukanye. Pasanga kuri technique telefone niza uze kwidusangiza hanyuma abantu baganira na Olga uwo ngo biranze undi ukurikiraho nawe turaza kumwakira ariko nako tugenda tunaganira na Olga muri rusange. Alo Isango Star. Alo Isango Star. Alo. Wakwakire wavuga cyane witwa Mberereye he? Alo. Turakumva neza witwa Mberereye he? Alo. Alo. Ntabwo byakunda urimo uranimba kuri screen yawe ntabwo byakunda. Niba ugiye kuduhamagara gabanya volume ya screen yawe kugira ngo tubashe kumvikana naho ubundi kuduhamagara. Turakumva neza. Alo. Ntabwo waduhamagara uri no kwimba kuri telefone yawe ngo bikunde. Niba ugiye kuduhamagara gabanya volume ya screen yawe twumvira kuri telefone yawe uko bisanzwe turabasha kumvikana. Alo Isango Star. 07883242. Alo Isango Star. Aha ku murongo wa telefone uko mugenda muzengana tubakira ariko niba ugiye kuduhamagara gabanya volume ya screen yawe kugira ngo tubashe kumvikana neza ku buryo burambuye. Alo Isango Star. Mwiriwe neza mwitwa nde muherereye he? Ni Odira. Odira ndakumva neza. Urashaka kuvugisha Olga? Yego. Niba muguye kuri screen rwose. Fasanga wamuhe uwo muntu avugane na Olga. Olga. Karame. Umeze neza? Yego umeze neza amakuru. Neza ndagukunda cyane. Urakoze cyane. Yo mana we ugeze kwabaye rero ariko warihanganye. Yego urakoze cyane. Naye ndagukunze. Olga uramutima kabisa. Yego. Yesi Olga ngiye kubaza akabazo urasubiza. Nta kibazo ndagusubiza. Waba uri umukire? Waba uri umumama? Oya ndacyari umukobwa. Ni byiza. Nurwo wabwira iki abakobwa bitinya bafite ikibazo icyo wahuye nacyo? Urakoze bagira ikibazo baba bafite ahanini kiba giterwa n'imimerere bakuriyemo. Rero ikintu nababwira bo bakire abo bari bo bumve yuko abo bari bo nta muntu uteze kubihindura. Ahasigaye babashe kwitinyuka kuko societe yo hanze irabakeneye kandi hari byinshi bakora. Biragora cyane ariko ndabizi ko hamwe no gushaka umuntu waba yaragize icyo kibazo aragufasha kuko agusharinga nawe ubuzima yabaye mugasanga rimwe na rimwe ni nawe ufite ibintu bikomeye kukurenza. Rero iyo mwumvanye ugashaka n'umuntu uganiriza biragufasha cyane. Gahinda ni kenshi ku mutima wowe n'agahinda ukumva wihebye wiganya bikakurenga cyane ukabona nta muntu wabwira ibyo ufata kwakira. Ndabyumva gusa ndishimye kuba nkubonye urabutse ndishimye mfite ibyishimo byinshi cyane. Urakoze cyane ndishimye cyane merci aussi. Urakoze cyane kuba wabashe kuvugisha Olga n'undi wese kuvugisha Olga muri kano kanya arabyemerewe akaduhamagara akagira icyo amubaza. Alo Isango Star. Hello. Kwakwakira wavuga cyane witwa Mberereye he? Hello. Turakumva neza witwa Mberereye he? Narahiye Huye. Amazina yawe? Nitwa Inosa gabanya volume ya screen yawe kugira ngo kumvikana neza.
Nitwa Inoso. Yego Innocent urashaka kuvugisha OLGA? Mbereye muri Huye. Karere ka Huye. Hanyuma urashaka kuvugisha OLGA? Nshaka kumuvugisha. Niba muguhe rwose. Yego Innocent. Muraho neza. Ngira ngo umuntu avuye nabyo byagiye bihungabanya njyewe nkiri umwana. Akomeza ko ugifite ubuzima bwo kubaho. Yego. Ukomeza aho gusa icyo nifuza kumenya ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 22. 22 uracyari mutoya. Gusa ubuzima buhuye nabwo ni ubuzima ariko angana. Urambayije ngo nahuye nabwo mfite imyaka ingahe? Nahuye nabwo mfite imyaka 3. Imyaka 3. Yego. Okay, ndumva n'urugendo mwakoze rero ariko mwihangane. Yego murakoze cyane. Murakoze. Nawe urakoze kuvugisha OLGA 0858 tukabiri ukagira icyo ubwira OLGA ukamuhamagara. Ari nabwo rero tugikomeza nyine n'ubuhamya bwe mu buryo bugiye urambuye. Wenda benshi mwana nabwumvisha ariko ntigeze mugira amahirwe yo kumuvugisha. Uyu munsi turi kumwe nawe aho ubasha kumuhamagara imbona nkubone ukamuvugisha. Ariko Isango Star. Hello. Twakwakira witwa ndwerereye he? Ndwerereza. Wavuga cyane witwa ndwerereye he? Bita Shingimana Jehove. Urahagana he? Yana Nyagatare. Uri? Nyagatare. Ivuga cyane rwose. Urashaka kuvugisha OLGA nawe? Turamuguhaye. Gaho muvugisha. Ndwerereza. Ndwerereza Jean-François. Tuyaje. Ni meza. Ndishimye cyane kuba tubabonye. Yego, urakoze nanjye ndishimye. Wavuga cyane? Uri kwiyumva ntabwo turi kukumva neza rwose. Kwiyumva kuri screen yawe ni ikosa rikomeye duhamagaye kuri televiziyo. Ntabwo wabivuga neza bisaba kugabanya volume ya screen yawe hanyuma ukavuga cyane tukakumva nyine tukaganira nawe. 0858 tukabiri negatatu tukabiri ni telefone bigizo nyine twakira tukakomeza nyine tuganira na OLGA. 0858 tukabiri negatatu tukabiri ukagira icyo ubwira OLGA. Ikindi kandi iyo nimero kuri WhatsApp watwandikira ubutumwa bwawe OLGA tukamugezaho. Hanyuma ku murongo wa telefone ebyiri zonyine 0858 tukabiri negatatu tukabiri. Ariko Isango Star. Mwaramutse neza mwitwa nde muherereye he? Parfait vuga cyane rwose. Uherereye? Uri mu izindiro. Gira icyo ubwira OLGA. OLGA mukumbira kwaje kandi ndamukunda cyane. Kandi ngenda ko umukobwa bizanaho. Umukobwa ufite igikundiro. Kandi nyine kwaje mu byakora ntanze nabo amagambo menshi namubwiye. Gusa turamukunda kandi agira umutima mwiza. Ibyo mubona ko ntabwo ko tubibona. Gusa nyine ntabwo tumeze mu kigikiro. Ndetse turamukunda cyane. Urakoze cyane. Parfait urakoze cyane nanjye ndagukunda. Urakoze cyane. Telefone imwe 0858 tukabiri negatatu tukabiri ukavugisha OLGA waba yahaye turaza kumwakira. 07 858 kabiri negatatu kabiri ukaduhamagara ukavugisha OLGA. Ariko Isango Star. Ariko Isango Star. Ntabwo bikunze ko tuvugana reka turi ko dufata undi 0858 tukabiri negatatu tukabiri wari ku murongo wa telefone twamwakira. 0858 tukabiri negatatu kabiri. Ariko Isango Star. Hello? Allo Isango Star. Yes, hello. Twakwakiriye witwa ndwerereye he? Nitwa Mfite Kuruyenzi. Kuruyenzi urashaka kuvugisha OLGA nawe? Ndashaka kumuvugisha. Turamuguhaye rwose ngo umuvugishe. Muraho OLGA. Uraho neza.
twishimiye intambwe ikomeye bateye kuko ikintu waciyemo ni ikintu gikomeye ariko kwiyubakamo icyizere cy'ejo hazaza ukabasha guhangana n'iyo mbaraga ikomeye yari kugusubiza hasi. Iki ni ikigaragaza ko wiyubatse kandi ufite ejo hazaza. Kandi ikindi ugomba gushima Imana kuko Imana yakurinze mu bintu byari bikomeye, kandi mu cyerekezo cy'ubuzima iyo umuntu agishatse akacyerekeza mu cyerekezo yifuza, Imana imuha imbaraga ikanamuteza intambwe kugira ngo agere kuri icyo cyerekezo cy'ibyo yifuza. Imana rero izagumye ikurinde igikundiro, uwo mutima mwiza wavuze yaguhaye, n'izo mpanuro umubyeyi yaguhaye bizakubera impamba n'urwego bizakugeza mu bwami bwo mu ijuru. Imana ikugirire neza. Murakoze cyane. Arakoze cyane. Urabona twakira indi telefone imwe tubone kwinjira mu butumwa bwihano, ndabona ari bwinshi cyane. 0785 tukabiri 4 uri ku murongo wa telefone turamwakira. 0785 tukabiri 4 uri ku murongo wa telefone turamwakira. Allo Sango Star. Allo Sango Star. Allo. Twakwakira wavuga cyane, witwa ndorereye he? Mwaramutse neza. Mwaramutse neza. Witwa ndorereye he? Niraseri mirereye ku Kamonyi. Nawe vugisha uruga ndabizi niba ushaka. Ya urugama ni Imana n'ukuri mu mugisha. Ndamukunda cyane pe. Murakoze cyane. Oga. Karame. Ndashaka kubaza akabazo k'amatsiko. Ego. Umbabare nshobora kuba nkuzi kuri ku Kivumu. Ku Kivumu? Bariganye ku Kivumu. Allo? Oui, ndikumva. Yego Kivumu, ariko nagize amatsiko nkubaza akabazo k'amatsiko. Ego. Nubwo nari nyifungura televiziyo. Wabaye? Narahiye mfite imyaka 3. Okay. Ego. Gusa nyine umutima mwiza wagiraga nukuri n'ubu uracyawufite, kandi Imana igikomeze gukomeze. Utanga inyigisho nziza pe, natwe nk'abana twakuranye nawe uratwigisha tukigiraho byinshi. N'ubu niyo tukureba bituremamo icyizere natwe cy'ejo hazaza. Yego. Kandi Imana ikomeze gukomereze mu buntu bwayo. Kandi turagukunda cyane. Murakoze cyane. Sawa, Imana ibahe umugisha. Yego. Urakoze nawe, reka tuje ko twakize telefone y'ivumba zabaye nyinshi. 0785 tukabiri 4 ukavugisha uruga rwose direct kuri televiziyo mukivuganira. 0785 tukabiri 4 uri ku murongo wa telefone turamwakira. Allo Sango Star. Allo Sango Star. Allo Sango Star. Twakwakiriye ntiwabimenya ko twakwakiriye. 0785 tukabiri 4 uri ku murongo wa telefone Pasango wa Muduha. Uwo ngo ndumva byari byanze tukakira undi ukurikiyeho. Ati mwiriwe nibwo gifungura televiziyo yanjye, mwambwira muri make byo mutumwa ko ntaza makuru ye. Yitwa OLGA AKINGENEYE, yakoze nabyita nk'impanuka. Yarahiye yokejwe n'ibishyimbo. Nta muntu udafite umuvu kuri we y'ubushye runaka yaba yarahiyemo ari umwana. Ibyo ni ibisanzwe. OLGA rero n'uyu turi kumwe nyuma yo kuvurwa imyaka 3 yose ari CHK, uyu munsi wa none n'uyu. 0785 tukabiri 4 ku murongo wa telefone turamwakira. Allo Sango Star. Reka twisomere ubutumwa, telefone tube tuziretse. Yagize ati muraho neza Olivier, nitwa Madondo wa Kimironko OLGA disi, ndamwibuka ari umwana, mubwire mutihangane mama Yesu ni byose kuba mufite. Murakoze cyane. Yagize ati OLGA akunda cyane, ndakwemera sana. Murakoze cyane. Ati nsuriza OLGA umubwire ko ari Debora. Urakoze cyane. Yanditse ati hello nawe urakoze cyane. Amahoro mubwira
mubwire Olga akomere cyane Imana ni byose kuri we ni Modeste from Rusizi Modeste urakoze cyane ubundi butumwa kuri WhatsApp ndaza kugenda musoma uko mugenda mugwereza ku murongo wa telefone namwe reka muri twongere twinjire mu buhamya Olga urangije segonderi winjiye mu buzima bwo hanze sasa utarumenyereye none ubwinjiyemo na mama amaze kugenda diplome ubundi yarabonetse nakuni itari kuboneka usugo aho yari kuzaba ari kundeba kuko yari kuba ari kurira diplome birabonetse imaze kuboneka utashye mu rugo winjiye mu buzima bwo hanze wahabonye gute niki cyagutonze ikintu cyanonze murabizi muri societe abantu ntago babura kuvuga ushobora kuvuga ati uzabona akazi urumva nyine nari mfite ubwoba bwa hano hanze bwo kuvuga ati sawa mungani nanjye nzajya kudepoza impapuro nk'abandi urumva nari mfite ubwoba yuko wenda nshobora ibyo numva muri rubanda kuko bishobora kubimamo ariko nanone ndavuga ni nta rindi herezo nyine aho ngiye naho ngaho ngomba gufatira aho bigereje urumva rero ntago ubwoba bwo ntago bwabura no kubanza gutekerezaho gatoya ariko numva ko byanga bikunze ibyo nshaka nzabigeraho ugeze hanze kaminuza byaje kugenda gute waje kuyijyamo gute ahagana ho byagenze bitarone muri societe cyashya cyane ko rumaze no kuba mukuru noneho ho byari imeze bite ho usanga abantu bo muri kaminuza bo buri umwe aba yibereye mu bye ushaka bo ni n'abantu baba bakuzemo ku buryo ki iyo ashaka kukubaza ikintu ahita kikubaza cyangwa akarinda agacaho nk'iminsi mike ariko byanga bikunze akakikubaza rimwe ukazasanga muhuriye nko muri group ukuntu akabikubaza bo ubona ko bakuzeho gatoya ntago ari nka wa wundi ukurebera hariya akagushungera uyu munsi n'ejo bundi akabikubaririzaho amakuru ngo unabyumve ubu rero ni abantu baba bakuzeho iyo agushaka ahita akuvugisha akakubaza ugasanga nyine bo kumenyerana nabo ntabwo biba bigoye kimwe nuko iyo mutanamenyeranye uragenda ukiga ukitahira washaka ubushaka nawe ukamwegera ukamuvugisha iyo abonye rero uje nawe arakuvugisha ho ntabwo byize binonda cyane kuko ho numvaga ko nanjye maze gukuraho wayize kaminuza n'ubu ndacyari kuyiga ndi kwiga Mount Kenya uzasoza ryari bibaye byiza ndasoza uyu mwaka ariko ntabwo ariko nzahita nambara ibyo nta kintu bitwaye ikintu nuko uzayarangiza ubona ko nayigezemo ariko utinde no kuyarangiza Olga waba warigeze ukora akazi niye hambere wakoze wakabonye gute byagenze biti tubwire hambere nakoze byari muri shop ndo mu cashier yari muri shop ya marene wanjye urumva narasoje ahitamo akazi kugira ngo ndeke no kuguma mu rugo ntekereza ibintu byinshi cyane ndangije mpita nanakomerezaho amashuri nkajya niga nanakorayo Olga witwa Jackson ati ndaturuka Gatsibo Kiramuruzi atoroga ati rwose uze kumpera nimero azamvugishe araza kutubwira niba nkoranyambaga akoresha ku buryo wanamusuka wajyaho ukanamuganiriza mu buryo bugiye butandukanye Olga muri iyi minsi uri gukora iki ku buryo wavuga uti njye Olga ndimo ndabikora nteganya kubikora kandi nkeneye ko abanyarwanda mu maboko mukangana n'ibiki muri iyi minsi ibintu ndi gukora urumva nk'urubyiruko tugomba kwishakamo ibisubizo rero naganiriye na mukuru wanjye ambwira ati bibaye byiza aka kantu gashobora kuba kagufasha nanjye koko mwiyumvamo ndagakunda muri iyi minsi ndi gukora ubwiza bw'abakobwa make-up nkabasiga yego ntabwo mwahita mugenda kuri social media zanjye ngo mubibone kubera ko maze iminsi nta telefone mfite ntabwo nyine nyikunda kubyamamaza cyane kubipostinga cyane ahenshi ariko nibyo bintu ndimo birakambona biranyunganira mu buzima bwanjye bwa buri munsi
biramfasha biragufasha urumva ni ibintu binyunganira n'iyi minsi bivuze ngo ubwo bwiza bw'abakobwa gukorera abakene bagiye gukora ubukwe yego abagiye mu birori yego nabo ndabakorera nabo urabakorera uwo ni OLGA iyo ni business nshya yatangiye ngira ngo tugomba kumugana aho muherereye hose mu kanya za kutubwira imbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse niba naho gwaduye nimero ya telefone kugira ngo muzamuhamagare mu mugane bagene mufite ubukwe OLGA bikora neza cyane nigeze kubona n'ikindi rwose yatunganyije tubwire n'ibindi hari n'ikindi urabona uyu mupira nambaye ni uw'ubudodo sinzi niba wari wabibonye yego ndi kubibona rero hari umuvandimwe nawe dukorana iyi ni imipira dukora ibintu mu budodo dukora imyenda mu budodo ushaka aho wadusura yitwa Kaburame Collection kuri social media yego nabibonye ni imipira nayo mukaba mwayigura si imipira gusa bakora n'amajipo mu buryo bugiye butandukanye OLGA izo ni zimwe muri business OLGA arimo arakora mu kanya za kutubwira uburyo twamubonamo kugira ngo ubashe kumugana mubashe ugiye gukora video ugiye gukora clip ufite ibirori ufite iminsi mikuru OLGA arahari kugira ngo gutunganye ubashe gusa neza OLGA inzozi zawe uri murabona ibyo yakubwiraga ko uzaba umuntu ukomeye biri kugenda bisohora bimeze bite yego biri kugenda bisohora ko ntabwo narwo narizwe nyine nageraho ngejeje ubu ngubu birimo biragenda bisohora gake gake biri kugenda bikunda bigenda biza OLGA gira icyo ubwira umuntu ufite umutima wo kwitinya akumva ko ibyamubayeho bikomeye bitangaje byamubuza kuba uwo ari we rimwe na rimwe akabona avuga ati nta niyahura n'icyo wamubwira ikintu namubwira ntabwo ari we wihanze sibyo rero niba atari we wihanze byanga bikunze hari impamvu yatumye agomba kubaho rero ntareke kwiyaka ubuzima kuko ikintu kiri imbere kimutegereje ni cyiza cyane rero nareke kumva ko ibintu byabaye kera ibintu byamubayeho ari byo byakomeza umutima we ngo bitume acika intege kuko biriya byo kwitinya twabyita nko gucika intege kumva nyine uko wumva ushaka kuba atari kuri kandi nyamara buriya hari n'abakubonamo iyindi shusho nka buno nshaka kuba nimereye gutya hari undi muntu ufite igikomere mu mutima kiruta icyanjye kinaremereye rero naramuka mbonye hariya azavuga ati wenda se wari wajya kwa muganga urwaye ukahita ubona abantu ukahita ubona barwaye kukurenza wahita wumva ukize wahita wumva ukize rero ikintu nababwira mureke kumva imitima yanyu iboshye mureke kumva munangiye kuko n'ubundi icyo kintu kikuriho ni wowe ushobora kukikuraho nshobora kuba navuga ngo ngiye kwikuraho inkovu ariko niyambura isura yo kuvuga ngo umuntu ari kundeba umuntu ari kumvuga umuntu ari kugira gute kubera ukuntu umeze icyo gihe nindamuka mbyikuyemo nzabana n'abandi neza muri sosiyete kandi bazambonamo cya kintu gitandukanye n'icyo batekerezaga rero reka kumva wowe muri wowe wikomeje kuko iyo wikomeje no hanze abantu baragukomeza kandi ikintu kizagufasha gutuma ubohoka nuko uzikuramo ibyo bintu ukumva yuko uri nk'abandi ukumva ko uko wowe ushaka kuba ari kuri rero nicyo nababwira bumve ko nta kibazo na kimwe bafite bumve yuko bameze neza niyumva ko bameze neza no hanze bazumva bameze neza cyane koko uyu ni OLGA turi kumwe yagize ati mwaramutse neza nitwa Raisa ndabaye cyane ko OLGA yatanga ikiganiro ntahari bati umunsi wese ndamukunda cyane twiganye muri Saint Bernard Kamonyi Saint Bernadette na Saint Bernard Kamonyi kandi nakomereze aho Raisa urakoze cyane ati muraho tubariza OLGA yigize iki muri secondaire ese muri university bwo ari kwiga iki tubabwira muri secondaire nabivuze nize computer science Rwanda ngo yarahari ubu ngubu muri kaminuza ni itangazamakuru OLGA mu minsi mike muzabana ari umunyamakuru mwiza cyane rwose ubikora neza cyane kandi mu buryo bwiza OLGA hanyuma rero uragira uti nta mpamvu yo kwitinya umuntu wese agomba kumva yuko hari impamvu Imana yamushyize ku isi kandi akumva ko agomba gukomera kugira ngo abashe gukora no gutera imbere tugaruke gato kuri business uri gukora iyi business kuva wayitangira n'icyo wanyuma kidasanzwe uburyo abantu babyakiriye uburyo abakiriya bakugana ikintu wanyuma kidasanzwe nuko
ntabwo ubundi ushobora ugomba gucika intege ku kintu iyo gitangiye nyine urumva ugomba kumenyereza ariko uburyo cyo ukorera umuntu ejo akakuzanira undi nta kintu gishimisha nkacyo kuko ukajya kumva ko umuntu araguhamagaye niyo wasize ntuzayamaye nimero yawe umusige ibyo bintu birashimisha kuko byerekana ko byanga bikunze aho ushaka kugera uzahagera kuko niba ushobora kuba waguze igikoresho utazi kuri bugikoreshe koko ukabona umuntu araguhamagaye ejo ndaguhamagaye undi ejo ndaguhamagaye undi ubona ko koko bya business kandi izagenda yego uwo ni OLGA turi kumwe ku murongo wa telefone ndabizi muracyari guhamagara 0785 tukabine gatatu kabiri ushaka kuvugana OLGA abe yamuvugisha 0785 tukabiri ine gatandatu kabiri cyo nababwira ubuzima tubamo duhura byinshi bitandukanye ndetse kandi bishobora no kudukomeretsa umutima ndetse no kutubabaza ariko ikiruta byose si uguheranwa n'ibyo twanyuzemo ahubwo ikiruta byose ni ukureba aho tugana ni ukureba icyerekezo dufite ni ukureba icyo turi gutekereza cyatugirira akamaro kikagira akamaro n'abandi naho ibyo tubamo byo ntabwo ubuzima tubuhitamo ahubwo twisanga tumeze gutyo ariko kandi ikiruta byose ni ukuharanira gutera imbere ndetse no kugera kuri byinshi bitandukanye umuntu yaravuze ngo ntushobora guhitamo aho uvukira ariko icyo uzaba cyo wagihitamo bivuze ngo niba wahitamo icyo uzaba cyo harangira kucyubaka kandi ucyubake ukizemo imbaraga wememo icyizere kuko ubwe nutakira nta muntu uzakigwa OLGA ni umukobwa mwiza ku isura no ku mutima niyo mpamvu ahagaze aha kuko yifitemo icyizere cyo kuzaba undi muntu udasanzwe kandi byatangiye gusohora no kugeza n'uyu munsi ngira ngo umubonye hari icyo umubonamo kidasanzwe ese wowe umuntu akuri byo kubonamo iki ese wowe ntabwo wabangakishwe nuko udafite akazi nuko udafite ababyeyi nuko udafite inzu nuko udafite umwana ni byinshi biguhangayikisha ariko se utekereza ko ari we wenyine ntabwo ari we wenyine buri muntu wese ku giti cye afite ububabare bwe ariko kandi ubwo bubabare ubwo buri gufite ako gahinda ufite izo ngorane ufite nta wundi muntu uzabasha kugukuramo uretse wowe ku giti cyawe 0785 tukabiri na gatandatu kabiri ku murongo wa telefone dushaka kongera kubakira tukaganira na OLGA ariko noneho mugisha n'inama munamugisha inama birumvikana naho ibyawe byo byarabaye hari icyo twanabihinduraho ariko kandi aho turi kugana niho heza aho OLGA ari kugana niho heza niho afite icyerekezo kizima tunashimira ababyeyi be mama ntaho hari ariko yarakoze OLGA mama yarakoze ibyo yabashije gukora n'ibyo byatumye uba uwo uriwe kano kanya turagaruka no ku babyeyi OLGA inama waha ababyeyi bafite abana bafite ibibazo bitandukanye rimwe na rimwe rwose bafite ubumuga bw'inkingo bw'ibibazo bagiye bahura nabyo wenda batanavukanye wababwira iki OLGA aho babyeyi niye mpanuro waba ubundi ahanini usanga kugira ngo umuntu abashe kugira igikomere kimubemo cyane ni ukutagira abantu bamuba hafi hari n'ababa bafite ariko atabisanzuyeho rero ikintu inama nagira ababyeyi bafite abana bafite ubumuga cyangwa intenge iyo ari yo yose nababwira ko mubakunde kuko abo bana rwose iyo mutabakunze mubaremamo ikindi kintu kandi kitari cyiza niyo babandi koko bumva biheje kwa kundi babivuga kuko n'uburyo ashobora kuvuga ati njyewe wacu ntabwo tubyara abantu bameze kuriya iyi rwose ni igisebo mu muryango ntabwo biriya bintu ari byo ni ukuri ntabwo ari byo kuko uriya mwana ntabwo uzi azavamo iki ntabwo uzi imbere ye hameze gute rero tubiteho tubakunde kuko ni nk'abandi bafite imitima myiza baraganira barakora buriya nabo ni nabo bantu bagira impano buriya ushobora gusanga yagufasha kumva umeze neza kurenza n'undi muntu wo hanze hano hantu rero ikintu nababwira mu bakunde kuko n'abana nk'abandi kandi mubiteho ubu ni OLGA ni kumanuro ku babyeyi hari n'ababyeyi bafite abana bafite ibibazo bitandukanye harimo ubumuga intege n'ibyo bitandukanye umubyeyi amara kubona yemeze gutyo akagira gutya agata umugore wakigendera abo bagabo bababwira iki ya n'ubugwari kuko ese aba ari umwana we keretse aramutse avuze yuko uwo mwana atari uwe ariko mu gihe yemera ko ari uwe gutyo yumva ko
erega nawe ashobora kugenda agakora accident hariya Yego. agacika amaguru agafaho akaboko akagira ubundi busembwa ubwo ari bwo bwose bushobora gutuma we noneho nta n'umuntu wabasha kumuvugisha niko nabivuga icyo gihe se nawe azavuga yuko koko adakwi niwe ugenda agasura inyuma agashaka wa muryango rero mu bakundi mureke guta imiryango yanyu ngo nuko havutse icyo kibazo kuko ntaha nibazo bitaba ibibazo tugendana nabyo kandi niyo si turimo rero njye ntabwo abantu nabyita nk'abari ubugwari rwose ibi ni OLGA mu karere gaturaje tubakire ku murongo wa telefone mumuganiriza noneho munamubwira n'icyo mumwigiyeho kuba umubonye ko musha ubuhamya bwe kumubona ameze gutya niba uri umubyeyi ni iki wize niba uri umupapa ni iki wize niba uri umusore w'inkumi ni iki wize ni icyo ukuye mu byo tuganiriye na OLGA turabigarukaho mu kanya reka twinjire mu yindi ndirimbo imwe dusobe ku mazi turaje mu kanya nyine baganizi Olivier mutumirwa ni OLGA kuri tekinike hari Papa Sangwa ndaje mu kanya Mu migezi
turagushima Mana kongeye kutwereka ko ijambo ryawe ari ukuri ntabwo uhinduka uko wahozeho ni kuri uyu munsi. Turagarutse uwo ni Vava wari kuturengera ngo ntabwo wahindutse, ntabwo Mana wahindutse, uracyari wa wundi. Vava nawe turagusuje hariya nyine i Paris mu Faransa, ni mu badamu bafite impano nziza cyane kandi baririmba neza. Narababwiye ngo amakorari ubuhamya dushobora kugira icyo dukuramo, nzagenda batumira nyine bagiye batandukanye. Uyu munsi turi kumwe na OLGA wanihangiye n'imirimo mu buryo butandukanye, burimo gutunganya amasura y'abadamu, amasura y'abagabo, nta no kuri televiziyo dukeneye umuntu dukubita rwose kameka keza cyane ku buryo tujya kuri televiziyo dusa neza. OLGA aragomba kubidufashamo. ubwo ruganda ndakuvuganiye. Murakoze cyane. Ko n'umunyamakuru mwiza. Ndabashimiye pe. Turabikira n'abanyamakuru bakiri bato kugira ngo baze dukomeze twubake igitangazamakuru cyacu nka Isango Star muri rusange. Hanyuma turagira ngo muduhamagarire no mutubwira muti OLGA ngiye namwigiye iki ngiki, namwigiye iki ngiki, mukuyeho iki ngiki, nyuma yo kumva ubuhamya bwa OLGA ngiye gukora gutya, ngiye kubaho gutya, namukuyeho iki ngiki. Turadukeneye ko tunumva none ko kandi tukagira nicyo dukuramo mu buzima butandukanye. 0858 322 ku murongo wa telefone. Umuntu hari agire icyo tubwira. Tunabwira abantu bacika ko ubuhamya mugomba kubona ku Isango Star TV kuri chaîne yacu ya Isango Star ya YouTube, kwasana bwo kugira byinshi unguka, ndetse kandi imuraza no kugenda muyibona nyine kuri website yacu mu makuru agiye atandukanye. Mu kanya gato baraza kuba bamaze kubitunganya byose bimeze neza. Gucika kwa rero humura ntabwo rwose uraza kubibura n'undi aza kugenda bikurikirana mu buryo bugiye butandukanye. Ni iki rero mukuye kuri OLGA muri kano kanya? 0858 32 0858 0858 ukaduhamagara ukagira icyo utubwira ku murongo wa telefone. Hari yaduhamagara kuri WhatsApp, wakwandika ubutumwa bwo uti ngewe hari icyo nkwiye kuri OLGA, mwigiye iki ngiki. 0858 ukavugisha OLGA ukatubwira n'icyo umukuye ku murongo wa telefone. Waba yahageze twamwakira, ariko mu gihe turabone yabonetse. Alo Isango Star, alo Isango Star. Alo, niki wigiye kuri OLGA? Nanyuze kwihangana kugira inama abandi. No namenyeho. Yego. Kwihangana kugira inama abandi. Yego. Kumva yuko abantu badasumbana. Kugira inama ababyeyi bagafata abana babo neza. Yego. Noneho urubyiruko narwo ntirusuzugure abato cyangwa n'abakuru, bakumva neza ko abantu ari nk'abandi. Urakoze cyane. Urashaka kumusuhuza mukavugana? Ngira ngo urakoze cyane Imana igumugisha. Reka tube ko twakira undi nawe agire icyo atubwira mu byo akuye kuri OLGA n'ubuzima bwe, ndetse no kugeza uko abayeho uyu munsi wa none. 0858 32 ku murongo wa telefone turamwakira. Alo Isango Star. Hello. Twakwakiriye, umwanya no wawe. Turimo turakumva, ariko impamvu uri gutinda volume ya screen yawe irimo iravuga, twumva nyine biri gutinda. Yigabanye utubwire nkuko bisanzwe. Meze mute? Turakomeye. Witwa mberereye he? Ni kumwe na Jean Claude Manireye ikayonda. Yego, gira icyo tubwira ukuye mu buzima bwa OLGA. Telefone iranga, ariko tumushimire ko yaraduhamagaye. Ni 0858 kandi n'abatwandikira turasoma ubutumwa bwanyu. Alo Isango Star. Alo Isango Star. Twakwakira ariko nawe ntabwo wabimenye. Ni 0858 32 wawe ku murongo wa telefone twamwakira. 0858 nimero kuri screen ukaduhamagara ukagira icyo utubwira mu byo ubashije kunguka kuri OLGA.
waba uri umubyeyi waba uri umwana waba uri urubyiruko waba uri umusaza ntekereza ko mu byo tuganiriye hari icyo ukuyemo. Kungiye ku murongo wa telefone ntarababona n'ubutumwa bwanyu bukusanya OLGA. Alo Isango Star. Alo Isango Star. Alo Isango Star. Yego. Twakwakiriye. Witwa mberereye he? Turabumva. Twakwakiriye witwa mberereye he? Witwa Rusi. Witwa Rusi. Turakumva Rusi, gira icyo ubwira OLGA. Merere Kabeza. Yego, ni icyo ukuye mu byo OLGA atubwiye? Cyane nishimye kuko nanjye mfite umwana afite ikibazo. Because nanjye mfite umwana ufite ikibazo. Yego. Kuba kwiyakira nibyo bya. Yego. Umwana ufite ikibazo cyo kutavuga ariko numva nshinze Imana ku bwa OLGA kuko numvise inama atugiye nk'ababyeyi. Ubwo rero rwose ariko mugerageze ndetse mwerekana uko mukunze cyane kugira arakoze cyane ati nanjye mfite umwana rwose utavuga atari ko icyo nkuyemo nuko ababyeyi tugomba gukunda abo bana cyane gerageje ubundi ariko hari umwana w'umukobwa rwose Jeannette rwose mwaramubonye yahaserutse neza mu bamisi afite n'umushinga mwiza kandi ndabatera rwose oya ni mwiza cyane aho aha ngira ngo rero umuntu mbako wana nyine ingirakamaro. Alo Isango Star. Alo Isango Star. Nawe twagufashe ntiwamenya ko twagufashe. Ni 0785 tukabiri 4 ukagira icyo utubwira. Alo wavuga cyane witwa mberereye he? Alo. Turakumva vuga cyane witwa mberereye he? Yego nitwa Layisa ndi Kicukiro. Yego vuga cyane uri kuvuga gake cyane rwose. Nitwa Layisa ndi Kicukiro. Aha. Niki ukuye mu buhamya bwa OLGA? Ngiye kuri OLGA cyambere. Ni ukwikunda kwimenya wowe ubwawe nyine bifa yuko abantu bagukunda ukamenya wowe ukwikunda kugira ngo murakoze cyane. 07858324 ukatubwira icyo ukuye ku buhamya bwa OLGA. Alo turakumva witwa mberereye he? Witwa mberereye he? Merere Ifagu. Ni icyo ukuye mu buhamya bwa OLGA? Yewe ntabwo abarimo kubyumva na nyine bafite ubumuga bwo kutavuga cyangwa se bakamenya ko babirangiye ko bazajya bamanyirwa ahagije nabo bibiragiriye ubu bintu byamukuye cyane. Urakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Katureko tubona ni 0785 tukabiri 4 tukabiri. Alo Isango Star. Alo Isango Star. Alo Isango Star. Twakwakiriye witwa mberereye he? Uri kuvuga gake gashoboka ntabwo turi kukumva vuga cyane. Jean Claude. Yego Jean Claude uvuga cyane ariko ngerijwe rwose. Jean Claude. Turakumva neza rwose. Ni icyo ukuye mu buhamya bwa OLGA? Vuga cyane Jean Claude mukanda byari bishe. Uyemo kutitinya. Yego. Uzamuye volume ya televiziyo yawe bise byanga rwose. Ntabwo byakunda niba ugiye kudahamagara gabanya volume ya televiziyo yawe tukumve neza. Naho iyo biri kumvikana wumva za nyiramubande gusa ntabwo bikunda. 07852324 ukaduhamagara ukatubwira icyo ukuye mu buhamya bwa OLGA. Niki umwigiyeho n'icyumva ugiye guhindura mu buzima bwawe.
07858342 nimero kuri screen yawe ukagira icyo utubwira. Olga, wumvishe ko abantu ari cyo bakuye mu byo tuganiriye uyu munsi wa none. Tunagushimira ko wabaye umutumirwa mwiza ukaza ukabana natwe tukaganira, kandi nka Isango Star turakubwira ngo komerezaho. Gumye ukore, gumye utera imbere, ibyifuzo, ibyiyumviro, inzozi zawe ziba impamo. Birashoboka byose uko byagenda kose, dufite icyizere cyuko hari ibindi Imana izakora ku buzima bwawe, nkuko hari n'ibindi byiza yakoze n'uyu munsi wa none ibasha gukora n'ibirenze ibyo yakoze. Turashimira umubyeyi wawe, yaba ari papa yaba ari mama, uruhare bagize mu kugira ngo ube uriwe uyu munsi wa none. Iyo bataza kubabo ntiwagombye kuba umeze gutya, ntiwagombye kuba uhagaze rwose uganira. Mwabonye ko ari umunyamakuru mwiza, arasubiza neza, araganira neza, murabona ko rwose uyu mwuga azawukora neza. Kandi inama yatanze ku babyeyi, inama yatanze ku bana, inama yatanze ku basaza, ku bakecuru, nyamuneka ntekereza ko zizabagirira umumaro none n'iteka ryose. Tunashimira Olga ko ubuzima bwe ari icyigisho ku bandi. Nawe wakwibaza ngo mbese ngewe ubuzima bwanjye ni icyigisho kuri inde? Ese umuntu abonye uko nabayeho, uko nakuze, ni iki yanyigiraho, ni iki yankuraho? Nusanga nta kintu na kimwe umuntu yagukuraho, uzitekerezeho. Nafite umwana witekerezo uvuga uti ngewe mariye iki sosiyete, mariye iki isi, niba ubuzima bwanjye ntacyo ubasha kugira wowe bugirira akamaro mu kuba nawe uvuga cyangwa se nabuganiriza. Ikindi wikwitinya. Olga yaza kwitinya ntabageze hageze uyu munsi wa none. Olga yaza kugira ababyeyi bamuhisha mu nzu, ntabwo wari uyu munsi wa none, kandi mwamubonye ni umukobwa mwiza rwose, wahagararira igihugu mu bikorwa ibyo ari byo byose. Ni umuyobozi w'ejo hazaza, yashinga company ikomeye mu byo yabitangiye, aharimo aragerageza kwikorera, ngira ngo mugerageze kumugana no kumushyigikira ku bwinshi, kugira ngo ibikorwa bye birusheho gutera imbere. Olga, imbuga nkoranyambaga zawe witwa nde? Facebook, Twitter, Instagram, umeze bite? Abanyenera social media nkoresha Instagram nitwaho Folga, ubu ni fa o randende na gana a. Nsubiramo Folga fa o randende gana a, aho ni kuri Instagram. Kuri Facebook nkoresha Olga Aki, kuri Twitter nkoresha AKINGENEYE cyangwa Olga AKINGENEYE. Yego, aho hose wahaca rwose yabasha kuba yabona Olga, akamugezaho icyifuzo afite, ubujyanama se, business cyane cyane akazi akora. Basubiremo ka kazi kawe. Ndi makeup artist, nagusiga. Yego, tunakora imyenda y'ubudodo. Mushana aho kudusura kuri KUBERA collection. Kuri Instagram ni KUBERA collection. Ushobora kudusuraho wabona ibikorwa dukora bindi byo mu budodo, dukora imyenda mu budodo. Yego, aho ngaho uramutse uhaciye nabwo wabasha kumushyikira mu buryo bugiye butandukanye. Gutera imbere kwe niko gutera imbere kwawe, niko gutera imbere kw'igihugu muri rusange. Nta mpamvu n'imwe yo kwitinya, nta n'impamvu n'imwe yo kuganya. Buri wese ku giti cye arababaye mu buryo bwe. Ako gahinda rero dufite twese nta kindi cyakatumara usibye kumva yuko ibintu byose bishoboka. Yagize ati Olga adufasha uko twabona iyi myenda y'ubudodo nk'uwo mupira yambaye. Uwo muntu yitwa Raisa. Olga, uwo mupira nk'uwo wagura nkangahe? Raisa ze kuza kumbaza mu gikari ndabubwira. Anyandikire kuri Instagram. Anyandikire kuri Instagram ya Olga, ongera isubiremo Folga. Usimbikireyo umurebe rwose, umwandikire, arakubwira uburyo iyi mipira yayibona. Rero hano umuntu ushaka kumwandikira akavuga ati ngewe Olga telefone yabaye ibyo ariko mise ngo ya telefone ugahita umwoherereza. Biremewe rwose, ukamuha cya gift kimeze neza. Tunashimira papa wawe, tunamushimira aho aherereye, rwose turamushimira umuryango wanjye muri rusange, mwese ndabakunda. Mwakoze iyo bwaga kugira ngo Olga abageze aho ageze. Imana ibaho umugisha. Ubwo butwari mwageze, iyaba Imana yabuhaga n'abandi babyeyi muri rusange mu kwita ku bana babo babyaye, hari icyo igihugu cyaba kirimo kirunguka, hari icyo igihugu cyaba kirimo kirageraho. Iyi ni Olga, niyo twabanye. Olga, gira icyo ubwira abantu bagukunda. Abantu bankunda rero mwese, ni mwe mu imbaraga zo kuba navuga. Mwumve ngo muri abantu b'agaciro, kuko
mutuma nanjye numva mbohotse nkabasha kugira ibyo ni mpereza abandi kugira ngo nabo babashe kwitinyuka babashe kwegera abandi babashe kumva ko ari abo baribo rero abantu mumurikira mwese mwumve ko mu imbaraga kandi zikomeye ndabakunda cyane abo nzi n'abo ntazi mwumve yuko nyine kubona mumurikira biranshimisha cyane bimye cya cyizere cy'uko nyine nshobora no kugenda nkahereza ubutumwa undi muntu uwo ari we wese kandi nawe akabasha kuba yumva ko yanyura mu nzira naciyemo kandi nawe akumva ko yagera ku nzozi ze rero ndabakunda cyane uwo ni urugati ndabakunda cyane abakiriya bawe rero nicyo bababwira nk'umukiriya wawe wa mbere ukavuga uti uyu nguyu mukorera rwose yaranyuzwe nanjye birantungura byari bimeze bite tubwire biriya ikintu gishimisha no mu bantu nkorera iyo maze kugukorera ndakubaza ngo urabona bimeze biti iyo mbwiye ngo nta kintu bitwaye banumva nyine ndababwira ati we mbwira ni byiza cyangwa si byiza kugira ngo menye neza koko ko bitari akazi hari igihe umuntu ashobora kugenda avuga ati bimeze gutya rero mba ngomba kumenya ko kuko agiye anyuzwe ameze neza rero ikintu abakiriya bo nababwira mva abantu b'agaciro namwe bunyereka ko byanga bikunze business yanjye izatera imbere kuko iyo umpaye undi muntu biranshimisha cyane mufata nk'umuntu nyine umukiriya wanjye uhoraho mumva ndakwishimiye Olga rero wumva iyi business yawe uzayagura mu buryo bungana iki wumva uramutse ukeneye iki ku bantu ukeneye iki kuri company runaka zikiri bishinga igiye itandukanye wumva ukeneye ko umushinga wawe wakabuka mu buhe rwego ibi bya makeup nta muntu utabikora na wa wundi ufite ubumuga yabikora numva rero ngiye ikintu ushaka urwego ushaka kuzabyaguramo makeup nshaka ko izangirira akamaro ikagira n'abandi akamaro yego bibaye byiza ubu ngubu numva nshaka ko hari projet mfite izateza imbere abantu bafite ubumuga gitubwireho ntabwo nshaka kuyinjiramo cyane kuko mu gihe kiri imbere mu minsi iri imbere naza kuza kuyibatangariza ariko izafasha wa mwana kubona ko nawe ashoboye rero nindamuka mufashe nkamwereka nkamutangiza kuri wa mushinga nanjye natangiye wowe ndamubwira ati vayo urebe urashoboye kagerageze kano yagakora nindamuka rero mbyinjiyemo nkabikora cyane nkabasha kuba nahereza n'abana icyizere nkabahereza mbigisha mbahugura mbibashyiramo nabo bitaba na makeup gusa hari n'undi mushinga yashobora ibyo rero byo nibaza ko bizabahereza icyizere urumva intumbero mfite cyane niyo kuzegera iyo sosiyete muri business yanjye nkabereka ndetse nkanafasha no mu buryo bwa buri munsi uyu ni Olga turi kumwe wumva ukeneye kwiga kuzagera ku kihe cyiciro ikibaho bana yanjye icyo ni ikibazo gikomeye cyo nziga bana nziga paka Olga urakoze cyane turagushimiye ko wabanye natwe twakunezerewe kandi turakubwira ngo turagushyigikiye turagushyigikiye nka Isango Star ugumye utera imbere ugumye uzamuke ugere kuri byinshi umuke byinshi yagize ati mwaramutse nitwa Brain merereye ku cyicumi Olga ndamukunda cyane pe njye n'umuryango wanjye hano rwose urakoze cyane Olga nawe kandi arabakunda baduhaye ubutumwa mwese mwakoze abaduhamagaye mwese mwakoze abatwandikiye mwese mwakoze abadukurikiye mucekeye mukanyurwa mutuje mwese mwakoze uyu ni Olga twari turi kumwe sinabwo bwa mbere azongera ndagaruke niyo mishinga ye imaze kujya mu bikorwa dufatikanye kuyibabwira no kumushyigikira Olga garuka ku nkoranyambaga zawe nanone kuri Instagram ushobora kureba umuntu witwa Folga Bonifa Orandende na Gana A ushobora kujya kuri Twitter naho nitwa Akingeneye cyangwa Olga Akingeneye kuri Facebook naho nitwa Olga Aki hanyuma nibagiwe na yindi aho musanga ibikorwa byacu by'ubudodo ya Kaburame collection
uyu ni OLGA twari kumwe turabashimira mwese ko mwabanye natwe twaganiriye byinshi twungutse byinshi namwe kandi turabashimira ko mwadukurikiye mukaduhitamo mukaduha ibitekerezo mukaduhamagara mukatwandikira Imana namwe ibahe umugisha muri iyi minsi ntago ndi bujye nakira amakorari atandukanye ahubwo ndajya nakira ubuhamya bugiye butandukanye dufite n'abandi benshi tujya tugenda tuganira ukagira icyo ubakura icyo nakubwira ni kimwe nakubwira ngo komera kandi ushikame buri wese ku giti cyari babariye ariko kandi si we wenyine wabaye kurusha abandi hari n'abandi babaye kukurusha ariko agahinda kawe cyo kibazo ahubwo uburyo ubasha kukikuramo kukavamo gutera imbere no kumva yuko ushoboye no kumva yuko ugomba kuvamo undi muntu nicyo gikenewe kuruta ibindi naho ibibazo byo tuzahura nabyo duhorana nabyo hari ibiza tutazi niyo biturutse ariko ikiriho cyo gukomera kubivamo no kuba ugomba kuba ari cyo cy'ingenzi tunarushaho nyine kubabwira ngo mukomere mugumye musenge mugumye mukore ntabwo Imana ikunda abantu basenga gusa badakora musenge mukore mutere imbere muteze imbere n'abandi wowe kandi ufite ubushobozi nezezwa no kuzirikana yuko hari abagukeneye kugira ngo bagire aho bagera muri rusange ngendabaganizi Olivier ikiganiro cyari church service dusoreje ahangaha kuri technique hari papa sangwa OLGA reka tuzasubira ubutaha mu kiganiro cy'ubutaha no tubwira ku bijyanye n'iyo business uri gukora na Imana igumugisha murakoze cyane n'Imana igumugisha ngira ngo abadukurikiye mwese mwakoze cyane bye salam shalom